ku isaha ya saa yine n'iminota 28 ukwezi kuragenda kwinjira mu zuba ubu ngubu kugeze kuri 80% nubwira kabiri ukwezi kwatangiye kwinjira buhoro buhoro mu zuba saa 2:45 za mu gitondo aho kwinjiye hakaba umukara kugeza kuri 80% aho hasigaye agace gato k'izuba katuruka gahuru muri rwa tugeragaho ku isi ikirere aha ku isi kijimye buhoro kuburyo utarubizi yakekaga imvura igiye kugwa ubwira kabiri bwarangiye ku isaha ya 6:22 z'amanywa ubwira kabiri ubundi niki Phineas Nkundabakura umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda koleji y'uburezi akaba afite n'impamyabumenyi y'ikirenga mu bijyanye n'isanzure arasobanura ubwira kabiri ni igihe ukwezi kuza hagati y'izuba n'isi noneho kugatuma ku isi haba umwijima ugereranije mu gihe izuba rihari ubwira kabiri bwagaragaye kuri iyi tariki ya 2:16 bwabonetse mu bihugu byo ku mugabane wa Afurika n'ibindi byo mu burasirazuba bwo hagati abaturarwanda hirya no hino bagaragazaga amatsiko mu kureba ubwira kabiri bwamaze amasaha 3:37 aba barimo by'umwihariko abanyeshuri babisomaga mu bitabo none ubu bakaba babyiboneye n'amaso nabonye ukwezi kuri kuza gusanga izuba ariko nago biraba total eclipse biracyarimo hagati nyongereye uko nigaga kubera ko ibyo nabashaga kwiga mbisoma mbashije no kubibona ni experiments ibyo bazajya baba bari kunyigisha nzajya ndushaho kubyumva kuko nzaba naranabibonye numvaga munyigire numvaga bavuga ngati ama eclipse abo type ama eclipse tabii ariko ubu ngubu nagize ubungubu nagize chance yo kubyinjiramo neza nabimenya ubungubu namenye ko habo ama eclipse yitwa annuelle partielle n'indi yitwa totale njye nk'umukandida biramfashije nyine kubyumvaho cyane kuko najya mbyumva mu mashuri yabidusobanurira abarimu ariko nabashije kwibona neza bituma nanabyumva n'ibyo narinzi abahanga bavuga ko ubwira kabiri ntacyo bwangiza ku buzima bw'abantu cyangwa ibintu keretse ku muntu urebye mu zuba ubwira kabiri buri kuba kandi adafite uburyo bwabugenewe Dr. Phineas Nkundabakura avuga ko buri wese ubonye ubwira kabiri akwiye kugira isomo asigarana icyo umuntu yakuramo mu rwego yenda rwa siyanse cya mbere ni uko bitweretse ko ukwezi kudafite urumuri rwako nk'uko kumeze nk'uko hano umubumbe nk'isi ntabwo ari nk'izuba riba rifite urumuri rwako yaba rifite urumuri rwako kiba ariko turi kubona ikintu cy'umukara cyinjiye mu zuba nicyo kigaragaza ko ukwezi ari umubumbe ugiye kumera nk'unguyu isi dutuyeho hari ibindi ariko muri siyanse yenda abantu bakomozaho nuko buriya urumuri rugenda ku murongo ugororotse yabaye ari ubigenda wihinye ukaba ugakuruba urumuri rwavuye ku zuba rwagombye kunyura ku kwezi noro rukatugeraho ubwira kabiri burimo amoko atatu ubwagaragaye kuri uyu wa kane buri mu cyiciro cy'aho igice cy'ukwezi aricyo cyinjira mu zuba ikindi ntikinjiremo hari ubundi aho ukwezi kwinjira mu zuba ku buryo nta rumuri na ruke ruturuka ku zuba rugaragara ku isi hari n'ubundi aho ukwezi kose kwinjira mu zuba ariko izuba rigasigarana umuzenguruko muto utanga urumuri rugera ku isi abahanga mu bumenyi bw'isanzure bavuga ko ubwira kabiri bushobora kuba byibuze mu gihe kingana n'imyaka ibiri biteganijwe ko ubutaha bushobora kuza mu mwaka w'2018 ndetse n'2020 Peter Muyombano Flash TV